Yo, Martin. Yo. Yo. Mezebit. Narivi. Eh. Amakuru ki se mwana? Eh? Nago ndi kukumva mwana. Ndikuvuga. Eh. Eh. Eh, bari kukubitaho tatu. Bari kugushyiraho tatu. Umva. Narindi hano muri karitsezi wanyu. Eh, ndi muri karitsezi wanyu nashaka kugira ngo nze tuganire kuri ka shooting ufite ejo. Hari amakuru nshaka kukubazaho. Eh. Eh, no, no, ugiye kwigira neza neza nka Jason Derulo. Eh? Umusa. Hari amakuru menshi ngufiteho ndaje dutwike. Ahubwo ndangira ni ku gipangu cya kangahe? Kumumena. Igipangu ni nimero kangahe? Eh. Nawe suba mu gipangu cyiza cyiza. Umva ndaje dutwike ngufite inkuru nyinshi. Ndaje kabisa nkugweho. Mera neza wakinuwe, reka mfata akamoto. Yes, nkuko nari maze kubibabwira rero, twuje kureba umutipe n'umuniga bamwita Martin the Promoter. Martin the Promoter n'umwe mu basore bazwi cyane hano mu Rwanda, n'umwe mu basore abantu bakunze kuvuga yuko asa na Jason Derulo. N'umwe mu basore umaze kumenyerwa kuri tatuwaje, afite amatatu umubiri wose. Uyu mutipe rero uretse kuba afite tatu ni n'umuhanzi. N'umuhanzi afite indirimbo nyinshi yagiye aririmba harimo zatakaramo. Eh, oya reka ndeke kuzimuvugira nako ibyinshi araza kubitwibwira. Rero aha ngaha nk'uko rero twatumaze kubibabwira mu kanya mwari mubyumvishe, turamuhamagaye aratwita bahita turangira mu rugo atubwira yuko bari kumutera tatu. Aho bari kumutera tatu rero niba muri kubireba neza ku mashusho yacu twahageze. Tukimara kuhagera turabona yuko barahuze, hari ibintu barimo. Reka nze tubinjirire tubasuhuze ubundi tubabaze ese ibimurimo ni ibiki, ese tatu bazitera gute, n'abantu mwese mwari mufite amatsiko ku bijyanye na tatuwaje ndagira ngo nyamamare. Urabona yuko niba uri kubireba urabona hari ibikoresho byinshi, hari agakoresho mbona bacometse ku muriro, hari uturimo imiti, hari amadesigner, hari inshinge, ibintu byose rero ku bwanjye ntago mbisobanukiye cyane. Ndagira ngo badusobanurire batubwire ese tatu bayitera gute, kugira ngo umuntu yishyireho tatu bimusaba iki, ese tatu bayishyiraho kubera iki? Ibyo ni ibibazo byinshi rero dukunda kwibaza, ndetse nanjye nkunda kwibaza, nibyo nshaka kugira ngo dusobanukirwe. Reka nze tubinjirire ubundi bagire byinshi badusobanurira ku gikorwa barimo cyo gutera tatuwaje. Aha, twahageze rero murimo murabibona. Yola yola yola, wasa bimeze bite? Ni fresh Martin Kuratan. Yo. Ah, bimeze bite? Ndabona akazi kukamereye. Subize. Urabyibaza ifu byataye. Uyu ni Martin the Promoter. Yo, wagwan. Uyu musaza we bamwita ngo iki? Cyabanye Tech Master bro. Kinyatatu. Kinyatatu. Kinyatatu na Kinyatrap bihuriye. Yara aho bihuriye tu. Kabisa. Byanga bikunda dikumva mu Kinyanja bara kumwe ka Kinyarwanda. Ndi department nyere muri Kinyatrap. Tata ariko ndabona uri mubi. Eh, biteye ubwoba aho. None sibwo ibyo bintu uri kumushyiraho ko mbona uri gukoresha umuriro buranti yashya. Asha. Nanje ntarashya. Iyo mashini se ko mbona wagira ngo nizazi ndi zikata ibiti. Asha zikuvuga ngo ni nca bitirebe. Wapi. Oya, Martin ubu ntabwo uri muri ababara. Urabyibagiwe ahubwo ntabwo kubabaza, ntabwo biri kukubabaza. Kareka yirigi ni mashine, ntabwo ari inshinge cyangwa iki, kandi deja biterwa n'uri kugutera. Nanone mperuka amatatuwaje tuyiteresha imyambi tugashyiraho n'imiyenzi, ibingibi ni tekinike nshya yaje. Bimeze bite nyine? Usubize se ubu ngubu se suzi ko hari telefone
uzimeze harya zari bagore beza ubu ngo bahagemo smartphone buhagezeho smartphone rero ni muri urwo rwego to nose kombona usanzwe ufite tatu zindi ku mubiri izi ngizi uri kwiyongeraho n'izi man buri gihe subize se ni swaga swaga nation so yokas warabibagiwe yarya ngo ni Jason Derulo w'ikigali sorry okay mbere rero kugira ngo dukomeze tuganire n'aba bantu ubona dusanze muri iki gikorwa reka nze tubaze no mutipe ubundi atumara amatsiko ibi bikoresha ari gukoresha ni bikoresho ki ese ni ibikoresho buri muntu wese yabasha kubona reka banze dusobanure bana kinya kinya tatu none amazina yawe naya Abdel tatu Uter tatu Abdel tatu Niyo mazina yawe nyakuri. Niyo mazina yanjye. Oya, niyo ari no muranga muntu? Oya, ntabwo ari wari kuranga muntu hari ndibanje Abdel Kadel. Sindi kuri kuvuga ikirundi, uri murundi uri umunyarwanda. Byose ni cyashimwe. Umesisi. Ko nuko. Okay, none wenda mbere yo kugira ngo dukomeze ibi bintu ngiye kubwanje ndabona byanshanze ndagira ngo udusobanurire akantu kamwe ku kandi nakubazeho tubaze dukeya kugira ngo wenda tubashe kuba twakomeza ikiganiro cyacu ndagira wenda utangire kuri aka kamashini kari aha ngaha pipeni wakabereka De Castro aka kamashini wakabereka ni mashini itera tatu iyi ni moteri iba yita Dragon Hank kabisa iyi ni machine umuntu ashobora kubona ahantu hose kubyo ushobora no kujya hano mu mujyi ka wayona oya hano mu mujyi Kigali ntago ziragera wapi kabisa natwe turazituma tu namwe murazituma muzituma hagana he ndahatandukanye tuza Europe za China ahantu hose cyane ubuse ntigahenda cyane karahenda kabisa none wowe iyo ugiye gutera tatuwaje umuntu ni ibihe bikoresho ubufite ni iki witwaza kugira ngo ubashe gushyiraho umuntu tatuwaje mva ni biro yose ni briefcase yose namwe ngira ngo mwabibonye hariya ibi byose ntegereza kuba mbifite hafi yanjye kabisa ok njye nabonye ibintu byinshi mbona inshinge mbona utuntu tucupa turimo ibintu bimeze nk'imiti sinzi wenda niba wagenda utwereka buri kamwe nk'umuntu wenda ugiye kumuteraho tatu wenda urugero se tatu yihera ubu umuntu ugiye kumwandikaho aperi ni nk'ibiki cyangwa se wenda Rayon Sport cyangwa se ugiye no kumushushanyaho na Yesu nabyo byashoboka nibihe bikoresho waba ufite dusobanurira kugira ngo n'umuntu uri kutureba cyangwa se uri kutwumva abashe kuba yasobanukirwa uko ubigenza par exemple dufatire nko kuri staff ingiye ni tatu urabona ko ari wolf urumva turayisohoza nyine nk'ibisanzwe dukora ikintu bita mvuze ni nka stenso tubaze ita stenso ako ariko ndabona ari aka design na akantu gashushanya ni aka design gasanzwe ariko noneho izi mpapuro twebwe hari ukundi kuntu tubikora bikaba ngombwa yuko kijya ku ruhu direct nta bintu byo gushushanya ako kantu ugashyira ku muntu ukomekaho gusa bigahita bijyaho bigahita birangira kabisa ako kanya none siriya mashini iriya mashini nabonaga ufite wari urimo urakoresha aho ngaho ntago tuba tukiri kuri dessin hano tuba tukiri iyi ni dessin ni design umuntu aba yashatse urumva kaza tukayigaho tukayidesigninga tukayikora tukayisohoza ntago tuba turayitera birangiye tukimara kuyimushiriraho nk'uku nguku uri kubibona kuri uyu mutipe nuko nguko byagenze tu ubwo iyo umaze kubigenza gutyo abasigaye gutera abasigaye kuyitera kabisa dufata aka kamashini ya mashini kabisa okay noneho mbere yo gufata aka kamashini byanga bikunda iriya mashini nabonye icomekwa ku muriro simbizi niba wenda nabyo wabitubwira icomekwa ku muriro iyi ni pedale yayo iyi ni stabilizateur yayo ibintu byose bitegereza kuba kuko nta bintu aka ni stabilizateur yawe iyi ni stabilizateur yawe nakabonye ngira ngo ni sound card zimwe zo muri studio wapi ni stabilizateur yawe ukoresha witwaza ni utuhe tw'ingenzi ikindi ni inshinge nshyashya ubu ufite n'inshinge nshyashya inshinge nshyashya izi nshinge se ko mbona atari inshinge zimwe badodesha oya ntabwo ari zimwe oya izi ni inshinge zabigenewe izi ni inshinge zabigenewe izi nshinge zikoreshwa kangahe ku muntu ni rimwe bigahita birangira kabisa
None se ibi bintu ndabona inshinge umuti uri kubitera ku mubiri w'umuntu ubura nta ndwara bitera wapi nta ndwara bitera ubu ngubu navuga sha sinzi ngira bisiguro kuko izijyo nyine je zufise ko ntaragwara nta kiyo ndagwara nta kibazo ziranera umuti se ntago byashoboka naye ntago byashoboka kandi ari byo nkorera abandi se ubibona itatu utera nk'igihe kinini itera nk'igihe kingana gute utera nk'igihe kinini biravana uburyo umujama yazanye ibitekerezo bye tukabyigaho urumva ushobora kuzana ibitekerezo binini nawe urumva atatu utekereza kuba ari big urumva yazanye ibintu bisaraba nk'uyu nguyu urabibona nawe nk'ubu ngubu n'ibitekerezo binini ushobora kubikora nk'iminsi nk'ibiri tu iminsi nk'ibiri kabisa ariho kari akamashini kamuriho oya ndavuga twirumva ni amasession tukora amasession tugakora nk'ubu ngubu ni finissage twarimo turakora none ibiciro biba bihagaze gute hari umuntu uzashaka kwishyiraho wenda nk'inzoka ya cobra hari n'undi ushobora kuza ashaka kwishyiraho Donald Trump cyangwa se wenda na perezida wa repubulika w'u Rwanda nawe ntawabimenya biterwa n'icyo ukunda ubaca amafaranga gute hari ibiciro ufite biri fixe wavuga ugenderaho kugira ngo ushyireho umuntu izo tatuwaje urumva nyine nakubwiye ngo ibitekerezo byawe byabaye byinshi urumva ikintu gitegereza kuba nayo nini urumva sinavuga ngo na ubundi jewe price zanjye zitanga iyo namaze kumva umuntu ibintu ashaka yego bana murabyumva neza rero nizere yuko mubashije gusobanukirwaho gatoya reka twongere tujye kuri Martin promoter Martin izi tatuwo zose mbona ufite ku mubiri wawe ni ukubera iki uri kwiyongeraho izindi ntabwo ndi kwiyongera urabona turi ku finisi wa mugani harya bazita gute finisaje ni finisaje niyo nari mfite urumva yabanje akora nuze nyine ubu ngubu wagarutse gukora tubisoze neza irangire to iyi tatuwaje ni iki sinzi wenda wadusobanurira ubusobanuro bwayo ni ikivuze kuri wowe ni byinshi inzira ni nyinshi kuri iyi si subize isi warabyibagiwe inzira ni nyinshi kuri iyi si ubundi inzira yose wacamo upfa kuba uzi ko inzira ikugeza aho ushiya hose si uzi umunyarwanda yavuze ati inzira zose zigera i Roma inzira ni nyinshi nicyo twajivuze iki kuri wowe nicyo bivuze inzira ni nyinshi aho inzira yose waca ushobora urumva waca ibusamo uragerayo waca hehe shortcut uragerayo waca ndende uragerayo nibwo busobanuro bw'itatu that's what's ku mubiri wawe ufiteho tatuwaje zingahe ngiye kuzibara wabwakwira bukanake ntacyo tubarire natwe turahari kuko ni nyinshi byonyine agatuza kuzuyemo tatu nyinshi zitandukanye byibura ni nka 20 zirimo zose zifite ubusobanuro cyane rwose ni nk'ibisanzwe tatuwaje ukunda cyane ku mubiri wawe ni iyihe muri izo zose zirenga 20 urebye ntakubeshye tatu yo ku kaboko ndayikunda cyane ifite ubuhe busobanuro nabikubwiye ariko ku maboko ndabonagaho tatuwaje nyinshi ndabona n'imwe imeze nk'ikintu cy'ikinyenzi iki ni iki cya kiboro kirya isukari suyo kasi iyi ngiyi iba ari kufinisinga nyine niyo navuga ko nkunda tu iki cyo ni cya kindi kirya isukari subizi urabyibagiwe iyo ngiyo iri mu gatuza yo isobanura iki yitwa gute yo harimo byinshi nabikubwiye urumva harimo ururabo harimo ingofero y'ibwami harimo mani harimo amashami evana ji ni byinshi tu tatuwaje zimaranye nk'igihe kingana iki gusa nakubwira gute tatuwaje byonyine byibura imyaka 6 da ni ibintu bitoroshye imyaka 6 umubiri wose ushushanyije urabona na n'ubu ngubu aracyishushanyaho ni ibintu biba bidasanzwe burya baravuga ngo ubusitari buravuna cyangwa se ikintu ushaka cyose ntacyo wageraho kitakuvunnye none se ko mbona akakuma karimo karaka bagashyize ku muriro karimo karasakuza ukuntu ntabwo biri kukubabaza
No, uri mu biterwa n'uri kugutera nabikubwiye ariko. Ya, biterwa. Mu tipe ntaga babaza. Oya. Sha. Man, arahenda henda ahubwo ndake. Ya, barabyibagiye benshi tu. Suyoka. Izi zose ufite ku mubiri niwe waziguteye. Eh, cyane rwose. Ya. No mu dizano wanje tu ku mubiri. Uretse izindi zi turi kureba hano ku gatuza no ku maboko hari izindi ufite se ugushaze kuvuga he aha nduvuga ni hari n'abazitera no kugitsina cyangwa se no kukibuno nabyo birashoboka ibaze ndake uzushaka mvane mikabutura ma ariko nabyo twanabireba none se se wazishyizeho kugira ngo zizagira icyo zisobanura kuri wowe nose mvanye mu bukuri YouTube bakwemera kugashyiraho Nari tuzagashyiraho niba hari hari twakugira ngo tumara abana amatsiko tubereke uko no kukibuno ziba ziriho yaba kuri reporting amane turije tuvugisha ukore ziriho se ndakubeshya se nta kintu kiriho amane kinyata tu reka none nongere nkwibarize ugereranyije umaze gutera abantu bangahe tatuwaje urabura wibuka umubare ntabwo nababyibuka kabiri ujya utera n'abakobwa se cyane rwose tatuwaje wateye ku mukobwa ukabona irashimishije ni tatuwaje yari imeze gute oya tatu ubundi nje nzitera sinzi ngene nabikubwira tu atu yose nje nsohora ndayikunda kuri jewe ariko byanga bikunda hari gushimisha kurusha izindi zose zirashimisha kuko mba mbikora byose umutima uri aho ngaho nyine n'ahandi Nese ko tujya twumva ngo abakobwa ngo hari abakobwa ngo bazishyira no kugitsina ngo ku mabere nawe ujye ubatera aho ngaho yabishatse turabikora kabisa wari umukobwa wateye no kugitsina tatuwaje neza bijyaho yego rimwe na rimwe se ntago bigutera isoni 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 ku mafaranga ndumva bita ntaho bihuriye umukobwa akaguhamagara ati ngenda ashaka tatuwaje ahubwo ndayishaka angana ukumva nta kibazo none se ubundi hari ubwo tuba tuzinanye yaba bya Nelson biba ari ibyo ngije nyine tugiye gukorana kuri ako kanya kazi ni kazi bamwita kinyatatu uyu musore rero ni umwe mu bantu kabisa nanjye na high respect kuko nabonye ushushanya yagiye akora nabonye abantu yagiye ashushanyiriza mbona ari smart mu gukora ibi bintu Martin iyo wishyizeho tatuwaje nicyo ugambiriye ya gutaka umubiri nose kuki wawe utera y'indabo cyangwa ukagira ute utu ni nk'uturabo bwo kwishyira ibi ni ugutaka umubiri mana nta birenze abantu benshi iyo babonye umuntu ufite tatuwaje bamufata nk'ikirara cyangwa se bakamufata nk'umuntu udashobotse wowe ntabwo bikugiraho ingaruka wenda nk'ababyeyi cyangwa se abantu bakuru ngo bakubonemo ikirara cyangwa se wenda bakubone ubundi buryo kandi atari ko umeze icya mbere ni uburyo ubigaragariza ubusanzwe ariko bakubona iyo discipline ibintu bisanzwe inyuma ntasha nta birenze kabisa ya nta birenze nawe nizere yuko mwese muri kubibona koko nta birenze tatuwaje ni tatuwaje mutipe hano arimo arayisiga urabona ukuntu arimo arayishushanya hariya karakuma karimo karataka wagira ngo ni icyuma gisa imyumbati nizere yuko muri kubireba De Castro bereke neza ubereke uburyo birimo biragenda ese ubundi ndi kubona uri gusigaho utuntu tw'utuvuta utwo tuvuta dufashe iki utuvuta dufashe uruhu koroha koroha kabisa baba we bya bintu nitanje kandi biba bisaba yuko rupenetra tu ntabwo rupenetra byatari ngo rugeremo imbere ruba ruri hejuru tukuri kurushije nk'iya kabiri y'uruhu none se ubu ntabwo ushobora kuyoba ugasanga urwo rushinge ruramwinjiye rukaba rwamuteza ikibazo ya experience nyine mba ndikubwira hari abo bigenda bibaho tatuwe rwa feki barahari baruzi hano hanze izi tatuwaje se kuzishyiraho gutya ndabona ari ibintu wenda bisa nkaho byoroshye kuzikuraho naho ni ibintu byoroshye nacyoroha kuzishyiraho cyangwa kuzikuraho
ariko tu na kuko aho bigeze ubu nta tatu ni mitavaho kuro zose zivaho zose zivaho kabisa kanyu rankiraho ka Yesu naribi naribi kuzikuraho nabyo ni kimwe nkuko ngukuru kuzishyiraho cyangwa hari ubundi buryo mukoresha kugira ngo zive izindi mashini dukoresha tu n'izindi mashini mukoresha yibimeze gute yitwa ngute ni mashini yitwa laser tu yizikuraho ikurura ink irasiba kabisa iyo ntabwo ibiri kwenjekta ahubwo iyo ibiri gukuru nayicomekwa ku muriro nk'iyo ngiyo cyane rwose ni ibintu bitoroshye Martin reka nze tugaruke no ku muziki wawe ejo numvise ngo ufite shooting y'indirimbo bimeze gute duheha amakuru iyo shooting y'iyo ndirimbo bimeze gute ese iyo ndirimbo yitwa ngo iki ni indirimbo irimo abahe bahanzi tuyitege ryari ya nyine tu nk'uko ubivuze sinzi naho aho amakuru wayakuye nyine amakuru aragenda ngo icya mbere ni amakuru ya shooting irahari man ya shooting y'indirimbo ubuse nayivugara oya bategereze gusa nyine ni song izabirenze kabisa sibyo ni ya ni Martin na extra extra wa mutipe umwe ukubeta kurusha ba Kendrick Lamar ya ni wa muniga muzi nyine wamize amagambo una rapa nkahita ngira ubwoba ngo yamize ijambo da reka tubyite gutyo zimubona nahanga sinzi niba giya numunji wanje tu akunda kunyinjirira gutyo tukadiringa urumva byose ni nuze tuba turi mu myiteguro ya shooting video ya nawe bari kumushyiraho amatatu extra suzi ko nta tatu nimwe agira ku mubiri imana umuntu wo muri ape nawe ngo niko gahigwa ashaka kuvuga okay rero Martin uretse kuba azwi cyane kubijyanye na tatuwaje kuba ari umwe mu bantu bafite tatuwaje nyinshi hano mu Rwanda niwe muntu nabashije kubona ufite tatuwaje nyinshi hano mu Rwanda ziri ku mubiri we niyo mpamvu twanamusuye kugira ngo tubashe kuganira nawe kuko twabonaga ari ibintu bitangaje ndetse ari ibintu bidasanzwe ndetse twashaka no kumubaza ku makuru amwe n'amwe ari kumuvugwaho nk'umuntu w'umustari nk'umuntu uzwi muri showbiz hano mu Rwanda ari nayo mpamvu tumubajije kubijyanye n'umuziki we ndetse na shooting afite ku munsi w'ejo ayo ni amakuru twe twabashe kwiba ahantu reka noneho abe yatubwira ese yatangiye umuziki ryari umuziki yawinjiyemo gute amaze gushyira hanze indirimbo zingahe Martin watangiye umuziki ryari navuga nko muri 2016 kuko nge natangiye umuziki indirimba ngewe tu muri gospel nino rimbye gospel ya cyo genda nabaye nomine muri Groove Award mu Rwanda ya nabaye nomine muri Groove Award ubwo mu we mwaka amakuru ufite wowe nyine nibyo mba nkubwire ubwo mba kufite amakuru nabaye nomine muri Groove Award Groove ya mbere ya award yaje bwa mbere nibizi umwaka igiye yazi hari igikondo icyo gihe twagendaga muri limousine niba ubyibuka mukaza muri limousine mugataha n'amaguru cyangwa na moto oya ntawe watahaga n'amaguru kuko ubuse ba pasi mfite n'amafoto ubwo ni pasi ya nyine ariko nge ntabwo natashye n'amaguru natashye muri limousine se njyewe mana nafashe akamoto mana nako nta maguru nakugenza urumva icyo gihe nabaye nomine muri Groove Award hari indirimbo nari nakoze yitwa Hallelujah icyo gihe yahatanye n'izabitwa ba Karyango n'iki mu ndirimbo z'umwaka urumva Karyango sinzi niba umuzi mu Karyango Bright ndamuzi nawe icyo gihe watwaye igihembo icyo gihe niwe wakituriye tu nyine turemera nari urumva icyo gihe yari nomine muri indirimbo z'umwaka yari imwe kandi nari nkoze icyo gihe hana meza abiri yari imaze ibitaba ibanomine muri ndirimbo z'umwaka Song of the Year urumva so nyuma nyine ndakomeza mbona muri gospel ntago bivamo nta ndimo nta birenze biri yo kabisa
Umva si uko kubeshya njye ntabwo nakwirariraho gospel nasanze ari ukwitanga cyane kandi umuntu akeneye no kubaho no kugira gute urumva ubonye gukorera imana utabibasha akomana ibyo bintu ndabivuze ibyo ni wowe bivuze imana rega umuntu ayikora mu n'ubu ngubu ndi gukorera imana ishyiraho amatatu waje uri gukorera imana akuzi ko nta makuru ufite njye ndi kukubwira nyuma yo gukora rero nyuma yo kuva muri gospel ni iki cyatumye utangira kuririmba none izi ndirimbo twakwita izisi ya nyuma nyine nibwo nakoze indirimbo nahuye na Nameless ya nagiye mu itangazamakuru after nyuma ya njye mu itangazamakuru nkora imbuga nkoranyambaga nkora public nyine ndayubaka fresh ya ntangira kwandika n'iki ubwo icyo gihe nahise nshaka uburyo nkura indirimbo ihuriwe abahanzi benshi ariko b'abahanzi bafite talent urumva ariko babuze uburyo bazigaragaza n'iki niko navuga ya nibwo icyo gihe nateranyije nyine abahanzi barimo na ba extra barimo nkura indirimbo yitwa Takramo All Star ya nyuma takaramo nyine nakoze n'indi twatambaza nubwo tutayikoreye video ariko indirimbo nayo yaratrendinze hose kuko niyo takaramo muri Kenya yaragiye irakubita kabisa ikora umuti nyine ebantu muziki nyarwanda nyine ubuzamutse gutyo winjiye mu muziki uvuye muri gospel uraza ujya mu kuririmba izi ndirimbo zisanzwe za secularize abenshi bakunze kwita izisi ab'imana abari iyo ngiyo bita izisi abari iyo ngiyo nimbavuga ubwo ni babandi bari mu nsengero niko dukunze kumva bazita uzigezemo wabonye ari irihe tandukaniro nyine nta tandukaniro rirenze byibura muri izi ngizi secular n'iki n'iki urumva ya icyo icya mbere nuko byibura ukora nk'akantu niyo wajya kurimba mu kabari gutyo nyine ukavanayo nka 50 yawe byibura uravuga ati ejo nzaramuka ya njye tandukaniro kuko muri gospel utegereza ngo byonyine niyo abantu bagutumiye muri gospel niba itorero runaka ya barakubwira ati nyine niba tugutumiye turaguha agatike nukubyumva nose ukibaza ko agatike ndabaho gute se nose studio najyanye iki use na ngiye gukora indi ndirimbo najyana iki byibura ubwa mbere naritanze byibura narigomwe ubuse inkunga bampaye niye ni nk'uko pasiteri yaka icya cumi ubundi n'umuhanzi yagakwiye kuba agakwiye kumuha icyo cya cumi keto kinya tatu ewana ariko nawe nabonye ufite tatuwaje nyinshi bya tare Abdel Kinya tatu nawe ufite tatu nyinshi byatanu ufite nyinshi cyane ufite tatu zingahe wowe shaje ntago nandazi barakabisa ari nizo nibagiye kabisa ni wowe uzishyiriraho se wapi wapi nanjye mfite undi mu design wanjye ubinkorera tu ubwo nari nagize ati wenda ni wowe uzikubitiraho nk'umuntu w'umutekinisi njye ntago se ubu wakwikubita urushe ntago bishoboka njye ahubwo afite ishuri nanjye ubungubu narigishije abandi bavandimwe banjye ibara nibo babasha kubinkorera kabisa ariko se hari akabazo k'amatsiko nagize bajya bavuga ngo nta mwana utaruzuza imyaka nta muntu nako utaruzuza imyaka 18 ugomba kwinjira mu kabari hari imyaka bafatiraho kugira ngo umuntu yinjire mu kabari tatuwaje ndabona ari ibintu bisa nko guhindura umubiri nkurikije ukuntu uri kubikora wowe tatuwaje wayitera n'umwana cyangwa se muzitera abantu bakuru gusa abantu bakuru ntago wayitera umwana ese nawe urumva ko waba umuhohote aramutse se aje akakubwira ati ngende shaka nanjye kwishyiraho nk'abiri urayishyizeho akabikunda ariko nawe uragerageza kumuhanura agapfuma ategereza cya gihe kabisa ubundi ntago aba yatekereje kuko ibi bintu nta mwana wabitesuba ari umwana wabitekereza ahubwo tuba babibona bakabikunda ni nk'uko nanjye nabibonaga icyo gihe nkiri umwana nkabikunda tu ni nkuze nyine njya kubikora watangiye gutera tatu ufite imyaka ingahe
avuga imyaka yo sinyibuka. Icyo gihe wari ni nko mu we mwaka ugereranyije 2014. Icyo gihe watangiye uteresha utu tumashini cyangwa hari ubundi buryo wabikoragamo? Jewe natangiye nteresha ahubwo mashini nikoreraga. Mashini wewe wikoreraga? Kabisa. Ni umusaza ubwo izo mashini wikoreraga wazikoraga gute, wazikoraga mu biki? Nari mfite nyine kumwe zikoraga zitekinika kubera kureba tutorial nyinshi tu kuri YouTube. Nibazaga kuri tutorial cyane, baranze kubyaramo mashini imwe ntangira kuzitera gahoro gahoro nkabona biri kuvamo. Wifata nk'umuprofesiyoneli ku buryo nk'umuhanzi wenda urugero nka Rihanna ashobora kugutumira ukamutera tatuwaje? Cyane rwose cyane. Rihanna uri kutwumva? Hano mu Rwanda dufite umutipe witwa Kinyatata ashobora guteraho Kinyamerika. Okay, wenda tugana ku musozo Martin. Abantu bajya bavuga ngo usa na Jason Derulo. Nibyo sibyo? Man. Ibyo bintu ubundi Imana imaze kubihaga mu matwi kabisa. Cyangwa Derulo asa na byanze bikunze. Ndetse nkubeshye kuko umuniga Derulo asa nawe cyangwa wowe usa nawe? Kuko byonyine umuniga nta nubwo mufana. Ibyo ntabwo mufana mana cyane. Nanjye nabibonye gutyo kuko na Derulo famili bigeze kunyandikira kuri Instagram amwe ati Derulo mupfana iki n'iki n'iki. Mana ndabwo ati umuniga nta nubwo tuziranye kabisa. Ibyo se ubona bituruka he? Ni isura yawe koko ubona Musa cyangwa n'ibyo abantu bapfuye kwihimbira biri aho ngaho? Mana nanjye mbibona gutyo, reka mva nimo rinete byiba kugira ngo bigire, urumva? Nyine nanjye mbibona gutyo, byaje gutyo. Abantu bose umbonye wese Derulo mana ibyo bintu maze kubihaga byadanze. Ngiye ndashaka gukora ibyanjye, niba Martin Pro ni Martin to na pana Derulo. Kinya tatu, ngaho gira inama abantu bifuza kwishyiraho tatuwaje, kuko hari abo barabazishyiraho nkabona rwose wagira ni nk'umuriro birahuriye. Hano hanze hari abatuzi, hari abatuzi kabisa. Ushobora guhura n'umuntu, umuntu ashobora kubyuka agahita yiyambaza akabona zigufata ikaramu zigushushanya akantu agahita yumva yabikora, ariko ntago ari uko kabisa. Ikintu cyose ni ukugifatira umwanya ukakiga ukakimenya, abantu ukabona ubwo kubikorera abantu nk'uko nguko tuba tubikorera abantu. Hari bamwe mu basitari cyangwa se wenda ibyamamare hano mu Rwanda waba waratereye tatuwaje? Si cyane nakubwiye ngo hari n'abo ntibuka. Abo wibuka ba hafi ni bande? Wa mbere si nguyu mu maso yanyu. Benshi ari ba Betray, ari ba Bushari. Na Bushari niwe wamuteye? Naramuteye kabisa. Bushari wamuteye hiye? Nawe ni nyinshi cyane, afite nyinshi tu. Wibuka muzo wamutereye? Ushobora kuba naramuteye imbunda, nawe afite imbunda kuri poitrine tu. Naho Betray? Betray ni ukuboko kose kose kose. Wa mutipe ni umuhatari nasanzwe, urumva? Abaraperi bose arabafite hano mu Rwanda. Martin, dusoza ni iki wabwira abakunzi bawe, ni iki wabwira abantu bakwibazaho kubera tatuwaje ufite ku mubiri? Ya nyine urumva, ikintu nababwira urumva, tatu nta bintu birenze, tatu bitandukanye n'umutima w'umuntu. Nibyo, niba ubonye umuntu inyuma ntabwo umuntu ari ikirara cyangwa ngo ni iki byose, urumva? Icya mbere ni umutima w'umuntu, kuko ngenda mu bantu ndabizi ko mfite umutima mwiza mana, urumva? Icya mbere ni umutima w'umuntu, urumva? Tatu nta birenze, sibyo? Tatu ni designer nk'uko wafata ukishushanyaho ikintu runaka, urumva? Ni art, urumva? Ni ikintu wowe wumva uvuga ati niba narababajwe na gutya, niba ubuzima bwanjye bumeze gutya nk'ubu ngubu, urabona izi ni inzira, niko nabyita. Niba kugira ngo ugere ku kintu runaka waraciye mu nzira nyinshi zitandukanye, byanze bikunze ni amateka, ugomba kugishyiraho kugira ngo ujye uhora ubyibuka, urumva? Wibuka inzira zose wanyuzemo, urumva? Yo, tatu ntibi nta birenze mana. Nabibwira ngo tatu ngo Imana izaguhana n'iki? Imana si Imana
nujya mu ijuru uzajyana iki ki housing ubyo ntago bishoboka nujya mu ijuru uzajyana soul yawe roho yawe nizajyayo urumva nawe ibigibi nta imana nayo rega ni umubyeyi urumva nayo nayikunda soga rega imana mana Imana nayo ngikunda swaga kinya tatu reka nongere nanone nkubaze nawe wenda wagira icyumbwira cyangwa se wenda wagira uti tubwira hari abantu bavuga yuko kwishyiraho tatuwaje ari icyaha ndetse ari n'ikizira ndetse n'umuntu ugasanga umuntu ufite tatuwaje bamufata nk'ikirara wagira icyubwira abantu nk'abo ngabo arihenda cyane kuko ntabwo babaze ibintu bari kuvuga ari kirara cyakwikura ibihumbi ijana cyangwa magana abiri kikaza gushyiraho ibintu ntabwo bishoboka ahubwo ibi bintu biranahenze cyane babyumva banabubaha ahubwo uwo bazabibona na wese kabisa bazagire ko afite akantu ariko n'ubundi abanagafite yes nta muntu rero nta kirara cyishyiraho tatu tatuwaje zirahenze kandi amafaranga bazishyiraho ni amafaranga menshi reka nze mbashimire cyane mwese abari kudukurikirana kuri YouTube channel yacu ni Ibyamamare TV ndetse n'abadukurikirana ku rubuga rwacu bagezeho amakuru y'imyidagaduro amakuru y'ibyamamare abagezweho yaba hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo uyu munsi rero twari turi i Nyamirambo twaje tuje gushaka umutipe bita Martin the Promoter tumusanze ari kumwe n'undi mutipe nawe wiyita Kinya tatu numwe mu bantu bazi gutera tatu cyane hano mu mujyi wa Kigali uzamushakishe nawe aguterere tatu niba uyishaka icyo ari cyatuzanye rero kwa kugira ngo dusobanukirwe byinshi kubijyanye na tatuwaje ndetse tugire byinshi tumenya no kuri uyu mutipe bita Martin the Promoter reka mbashimire cyane no mwese bari badukurikiranye nshimire buri muntu wese udukurikirana yaba ari hano mu Rwanda bari mu Rwanda I salute ndabasuje cyane nshimire mwese abadukurikirana muri kumugabane w'i Burayi abari kumugabane wa Amerika abari kumugabane wa Aziya by'umwihariko ndashimira cyane umuntu wese udukurikirana yumva ururimi rw'ikinyarwanda kuko ni mwebwe dukorera amakuru yacu nakagaruka nge banyita Stone Paparazzi aka the Paparashizo nari kumwe n'umutipe uri hano kuri kamera yitwa Ndera yitwa Castro the Black niwe wari kumfasha ku mashusho amashusho yose mwabonye niwe wayabagezagaho amakuru yacu nakagaruka ciao ciao